Manu, ese agacapati karahera ngo ube wampa agacapati ndebe? Urabona hano izuba nyine n'amasaha ageze kure. Murakoze, murakoze. Irasa neza gute? Ye, yewe yewe. Samu we, ngwino nya, ngwino, ngwino we. Urabona ntabwo naguhisha agacapati nyine. Ngwino dusangire agacapati. Urabona ibintu biba bimeze neza muri iki gitondo. Ibintu bimeze neza. Shyira hano, shyira hano. Nta soni, nta soni koko! Uratinyuka uje iwanjye muri iki gitondo, navuze ngo uze dusangire, warangiza ukaza ukorora. Ntiwaje wambaye agapfukamunwa, ntukora nibura ngo wipfuke ku mazuru. Ibyo bintu nk'abana ni ibiki muri igihe cya coronavirus? Koko hari umuntu ushobora gukora ibintu nk'ibyo ngibyo unkoreye? Ubwo si urukundo cyangwa? None wagira ngo nambaye agapfukamunwa? Ngo? Ngira nambaye agapfukamunwa. Umva rwose, umva, uri uwanjye, ariko ntabwo rwose. Akira akangaka, nta yindi. Thank you for watching Muzima TV Comedy Show. Please.